ibintu nze ni uguhinga duhinga ibirayi mbere yuko ntangira gukorana na opportunité internationale ubuzima narindimo gari neza atari ko atari neza cyane natangiye gufata inguzanyo naguze inka ariko iyo nka nubwo ubu ntakiyifite narayigurishije nongeranya n'andi nungutse ngora n'umurimo mfite abakozi nkoresha koresha abakozi batanu ntarakorana namwe nacuruzaga imikati y'ingano ariko aho ngasarura nk'imifuka itatu cyangwa ine ariko aho nkoraniye namwe mu buhinzi nsigaye ndeza toni ibiri n'igice na toni itatu aho twatangiye gukorana ubu mfite byinshi nungutse dufite inzu ubu nta kuryama turi kwikanga ngo turanyagirwa abana bari kubona ibyo kurya dusigaye turafata ibirayi tugahata nta kibazo abantu baduhaye amahirwe yo kubona inguzanyo ubu turi kubashimira kubera ko ibyiza byinshi batugejejeho